Pour terminer, la première ministre chef du gouvernement a rappelé les instructions présidentielles relatives à la communication gouvernementale sur toute prise de parole publique qui engage directement la crédibilité, l'autorité et la cohésion de l'État. Elle a souligné que la parole de l'État ne saurait être improvisée ou non maîtrisée, en particulier lorsqu'elle porte sur des questions sensibles liées à la défense nationale, à la sécurité, à la cohésion sociale ou aux relations diplomatiques. Et il est donc inacceptable de ne pas se tenir à cette ligne de conduite. Au regard de la persistance des prises de parole non concertées, intervenant en dehors des orientations présidentielles, la Première ministre a rappelé avec insistance à l'ensemble des membres du gouvernement la nécessité de veiller personnellement au strict respect des directives du président de la République, chef de l'État, en matière de communication. En conséquence, toute communication sur les sujets sensibles précités doit impérativement s'inscrire dans le mécanisme de concertation préalable, placé sous la coordination du ministre de la Communication et des Médias, en lien avec le service compétent de la présidence de la République et de la primature, afin de préserver la cohérence des positions de l'État et de prévenir tout risque diplomatique ou sécuritaire. Elle a demandé aux ministres d'en assurer l'application rigoureuse au sein de leurs cabinets respectifs. Le président de la République, chef de l'État, a, en appui à la communication de la Première ministre, lancé une mise en garde sévère aux membres du gouvernement qui ne se soumettront pas aux mécanismes établis au niveau du ministère de la Communication et des Médias. ni mu gihe Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje guhura n'ibihe bikomeye by'umutekano n'umwuka mubi wa politiki n'imibanire y'amoko. Ubuyobozi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo bwafashe icyemezo gikomeye kigamije gufunga mu buryo bwa burundu icyuho cyari kimaze igihe kigaragara mu itumanaho rya leta. Ibi byabaye nyuma y'uko hagaragaye ingaruka zikomeye cyane zatewe n'amagambo yavuzwe n'umuvugizi w'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC General Major Sylvain Ekenge ubwo yabigarukagaho ku gitangazamakuru cya leta hari kuri televiziyo y'igihugu na radio. Na magambo yibasira ubwoko bw'abatutsi bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Na magambo icyakora cyo yabyukije impaka n'umwuka mubi ku rwego rw'igihugu ndetse n'isi yose. Ibyavugiwe kuri televiziyo na General Major Sylvain Ekenge byafashwe na benshi nk'amagambo asesereza kandi ashingiye ku moko agamije gucamo igihugu ibice. Ni mu gihe kimaze igihe kirekire n'ubundi kibazwa amakimbirane yashingiye ku ironda bwoko n'ivangura. Aya magambo yahise atuma habaho rero kwamagana gukomeye cyane haba imbere mu gihugu, mu miryango iharanira uburenganzira bwa muntu ndetse no ku ruhando mpuzamahanga. Byihuse ubutegetsi bwa Kinshasa bwasanze aya magambo ashobora gushyira igihugu mu kaga, haba ku rwego rw'umutekano mu mubano w'ibihugu ndetse n'amahanga ndetse no kubungabunga ubumwe bw'abanyekongo ubwabo nk'uko bisobanurwa na Tshisekedi. Ibyo byatumye General Ekenge atazongera gusubira ngo mu nzego za leta vuba, ni nyuma yuko yirukanywe ku mwanya yarasanzweho. Binatanga ikimenyetso cyuko ubuyobozi bwa Tshisekedi butiteguye kwihanganira ngo amagambo nk'ayo ngayo ashobora gukomeretsa cyangwa se gukongeza urwango cyangwa se gukongeza umuriro w'amacakubiri. Ni muri urwo rwego ku ya 9 Mutarama 2025 ni ku munsi w'ejo hari kwa gatanu i Kinshasa hateraniye inama y'abaministri yihariye cyane ku kibazo cy'itumanaho rya leta. Iyi nama yari iyobowe na Perezida Tshisekedi ubwe cyo kimwe na Ministri Judith Suminwa washyize ahagaragara impungenge zikomeye cyane zatewe n'ibihe bikomeye cyane baherutse kuvamo bijyana n'amagambo akomeye cyane yatangajwe na Sylvain Ekenge. Ministri w'intebe yagaragaje ko hari bamwe mu bagize guverinoma bamaze igihe bafata amagambo ku rwego rw'igihugu cyangwa se ahantu humvwa n'abaturage benshi cyangwa se mu ruhame kuri televiziyo no mu bitangazamakuru bitandukanye, ariko kandi ngo bagakoresha ayo magambo mu kugambanira igihugu cyangwa se mu gutuma igihugu kigwa mu kaga. Bityo rero ngo bakaba batuma abaturage batakariza icyizere udasize n'ibihugu bitandukanye cyangwa se imiryango mpuzamahanga. Ibyo rero ngo bijyana no gutakariza ubusugire n'ubuyobozi bwa leta. Yibukije ko ijambo rya leta ritagomba kuba iryihutirwa, rigomba kuba risobanutse cyangwa se rishingiye ku marangamutima ya benshi aho kuba amarangamutima y'umuntu ku giti cye.
Ni mu byemezo byafatiwe muri iyo nama rero hafashwe icyemezo cy'uko itumanaho ryose rishingiye ku ngingo ziremereye zirimo nk'umutekano, ingabo, umubano mpuzamahanga, ubumwe bw'igihugu n'imibanire y'amoko ngo rigomba kujya ribanza kunyuzwa mu buryo bwa leta kandi ngo mu buryo bwateganyijwe bujyana n'amategeko. Ibyo rero byashyizwe noneho mu maboko ya Minisitiri w'itumanaho n'itangazamakuru Patrick Muyaya, bivuze ko uwo ari we wese ugiye kugira icyo atangaza gifite aho gihuriye n'ibyo twavuze haruguru, no kuvuga umutekano, ingabo, umubano mpuzamahanga, ubumwe bw'igihugu cyangwa se n'imibanire y'amoko, ibyo byose ngo bigomba kujya bibanza gushyikirizwa Patrick Muyaya. Uyu ni umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, akabanza kubigenzura hanyuma akabona gutanga uburenganzira kuri uwo muyobozi ugiye kugira icyo atangaza. Uhereye ubwo rero ngo nta muyobozi wa leta, yaba minisitiri, umuvugizi w'urwego runaka cyangwa se undi muyobozi wo hejuru, uzongera kuvuga ku ngingo zifite uburemere atabanje guhabwa uruhushya na Patrick Muyaya. Ni ku bufatanye n'ibiro bya perezida wa Repubulika ndetse n'ibiro bya minisitiri w'intebe, abo bose bazajya babanza kubigenzura. Ni mu gushyigikira amagambo ya minisitiri w'intebe perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ubwe ngo yafashe ijambo atanga iburira rikomeye cyane ku bagize guverinoma bose. Yabibukije ko kutubahiriza ayo mabwiriza mashya ko bizafatwa nko kwigomeka ku buyobozi bukuru bw'igihugu, bivuze ko utazumvira Patrick Muyaya cyangwa se ngo abanze kumugezaho ibyo agiye gutangaza, ibyo rwose ni ibintu bishobora no kuzamuviramo kuba yafatirwa ibihano bikomeye, kubera ko ayo mabwiriza yafashwe nkaho agomba kujyana no kubahiriza ibyo perezida Tshisekedi ashaka cyangwa se amategeko y'igihugu. Bityo rero utazabikora agomba kuzafatirwa ibihano bya politiki ndetse n'akazi. Perezida akaba yashimangiye ko mu gihe igihugu kirimo kunyura mu bihe bikomeye cyane, ngo ijambo rimwe rishobora kuba ryatuma igihugu kisanga ahantu habi, cyangwa se ijambo ritapimwe neza rishobora guteza ikibazo cy'umutekano, rikangiza umubano n'ibihugu by'abaturanyi cyangwa se rigashyira mu kaga ubumwe bw'abanyekongo. Bityo rero ngo kugenzura itumanaho ntabwo ari ugukumira ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo, ahubwo ni ukurinda inyungu rusange z'igihugu. Aya mabwiriza mashya aragaragara nkaho agamije guca burundu umuco wari warigaragaje muri guverinoma ya Kinshasa, aho bamwe mu bayobozi bafataga ijambo ku ngingo zikomeye batabanje kubiganiraho ku rwego rwa leta. Ubu rero Minisiteri y'itumanaho ihagarariwe na Patrick Muyaya, ni Minisiteri y'itumanaho n'itangazamakuru ndetse akaba n'umuvugizi wa guverinoma, yabaye amarembo yemerera uwo ari we wese ugiye kuvuga ijambo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abasesenguzi ba politiki barabona iki cyemezo nk'ikimenyetso cy'uko Tshisekedi ashaka gukomera ku butegetsi bwe, agashyira hamwe ubutumwa bwa leta, cyane cyane ni mu gihe igihugu gihanganye n'intambara yo mu burasirazuba, impaka zishingiye ku moko n'igitutu mpuzamahanga. Tugana ku musozo, iki cyemezo giha Patrick Muyaya ububasha burenze ku itumanaho rya leta kiragaragaza impinduka zikomeye mu mikorere ya guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni nyuma y'ingaruka mbi z'amagambo ya General Ekenge, ubutegetsi bwa Tshisekedi bwahisemo gukoresha noneho itumanaho nk'intwaro ya politiki n'umutekano, aho ijambo ryose risohoka rigomba kuba ryatekerejweho kandi ryagenzuwe neza na Patrick Muyaya. Ni mu bihe biri imbere bizagaragara niba aya mabwiriza mashya azashobora kugabanya amagambo asesereza n'impaka zishingiye ku moko, cyangwa se niba wenda ahubwo azabyara impaka nshya zijyanye n'ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo mu buyobozi bwa leta. Icyakora cyo ikigaragara nuko uhereye ubu ngubu Patrick Muyaya yabaye ijwi rya nyaryo rya leta ya Tshisekedi, kandi nta muntu uzongera kuvuga ku ngingo zikomeye atabanje kumunyuraho cyangwa se ngamuhe uburenganzira. Nguko rero uko byifashe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ukomeze mugire ibihe byiza. 5 kuri 5 turakomeza kubana no mu yandi makuru atandukanye.